Muhoza yari yananiwe kujya ku kazi nubwo aribyo byari kumufasha akabasha kwirengagiza amagambo yari yabwiwe na Mugisha amusaba ko batazongera guhura. Muhoza yari yatekereje uko ashoboye ubwenge bwe buri kwinginga umutima ngo usigeho gukora amahano, usibe kugendana undi muntu utari umugabo we. Byamubanye byinshi no kuyigura telefone ye. Iyo twamaze kwizera umuntu ko ari we wadufasha akatubera ubuhungiro, bitaduhira akaduhemukira, twahirwa akatubera inshuti nziza. Ayo ni amasomo duhabwa n'ubuzima tubikunze cyangwa se tutabikunze. Yahamagaye Tuyizere ugatangira kumuganyira. Ntiyari azi ko n'umugabo we nawe yavuye kuganyira Tuyizere. Tuyizere ntiyagiye kure y'inama yahaye Rwema, yamusabye kuganiriza umugabo we akamubwira ukuri kose kuko ari wo muti mwiza wari kumuvura. Muhoza yagowe no kubyemera, avuga ko araza kugerageza. Nuko mu gusoza ababwiye Tuyizere ati icyashenguye umutima wanjye ni uko Mugisha yansabye guhagarika amarangamutima mufitiye. Tuyizere yagiye kumwunganira, undi amuca mu ijambo ati kandi ibyo ntibyoroshye, umutima wanze kubyemera. Tuyizere yabanje kwiyumvira aramuhamagara ati Muhoza, undi aritaba ati karame. Tuyizere arabaza ati wowe ushaka iki? Muhoza yaratekereje arongera aratekereza, avuga azunguza umutwe ati sinkizi. Yumvaga yavuga ko ashaka kugumana na Rwema ariko ururimi ntabwo rwamukundiye. Tuyizere ati reka Rwema aragukunda. Muhoza ati ndabizi. Arakomeza ati niyo mpamvu nanjye ndi kubabazwa no kumubabaza. Amarira yari yuzuye mu maso ya Muhoza, umutima uri kumurya ukanamucira urubanza. Gusa yari mu rungabangabo rw'amarangamutima. Nyuma y'umwanya Muhoza yarasezeye ati murakoze, ugire umunsi mwiza muganga. Tuyizere nawe ati urakoze nawe kandi ugerageze uganirize umugabo wawe. Bombi bakuye telefone ku matwi yabo. Tuyizere yicaye yibuka buri jambo ryose yari yabwiwe na Rwema ndetse n'amagambo yose yaganiriye na Muhoza. Nuko igice kimwe cy'umutima gitangira kumwongorera kimubwira ko wasanga ari amahirwe yiwe yo kugira ngo nawe agire umukunzi, areke kumva inkuru z'abandi gusa nawe yandike inkuru yiwe. Ariko ikindi gice cy'umutima kikamubuza kimubwira ko atagomba gusenya urugo rw'abandi. Yumvishe ubwenge bwiwe buri gucumba nuko asimbukira akadomoro kabamo amazi, ubundi aba ariyo yiyahuza, ari nako yitsa imitima buri uko ameze. Muhoza nawe yari yafashe igikombe cy'amazi, dore ko nubwo yumvaga ashaka kwisomera ku rwarwo ariko ntibyari byo kuko bidakwiye ku mugore utwite. Yumvaga guhinda kw'imodoka ya Rwema ikiri kure. Mu kanya nk'ako guhumbya imodoka yabaga imugezeho. Yumvisha amahoni y'imodoka ahaguruka ajya gufungura. Ntabwo byamuteraga ubunebwe kuko ni kimwe mu bintu yakundaga gukora. Rwema yabonye ubwiza bw'umugore we yibaza ikintu yamwimye, agifite arakiyoberwa. Yibutse iby'interuro isobanura ibyo udashoboye byose igira iti iby'urukundo ni amayobera. Ni nk'ibyo by'ubuzima nabyo nuko natwe nuko nta muntu ujya ubusobanukirwa. Rwema yavuye mu modoka, umugore we ahagaze iruhande rw'umuryango. Bombi bararebanye gusa Muhoza afata umwanzuro wo kutamubwiza ukuri akamwihorera. Rwema yari ari gushaka aho ahera kandi mu mahoro ngo yumve kwisobanura ku mugore we. Rwema yakuye indabo z'amaroza mu modoka inyuma azihereza umugore we, aramubwira ati umbabarire. Yari yabonye ahantu heza ho guhera ari gusaba imbabazi z'amakosa yari yakoze ubwo yari yagerageje kuniga umugore we. Muhoza yaramwitegereje, yitegereza Rwema ategereje guhabwa izo mbabazi. Muhoza yibwiye ko amafuti yiwe ari bwo buryo bwe, aho kwakira umutima mwiza yari azaniwe n'umugabo we, ahubwo yuzuye umujinya ndetse n'agahinda. Yanga indabo yari azaniwe n'umugabo we. Rwema yabonye uburyo ki imboni za Muhoza ziri kwiburungushura, zirimo umujinya. Amufata akaboko, yari ari kwicuza ashaka kwinginga, undi aramwiyaka. Agenda nta jambo avuze agana mu nzu. Rwema yamwirutseho amuhagarara imbere. Nubwo yumvaga umutima we umucira urubanza rw'amakosa yakoze, ariko na Muhoza nawe yari afite amakosa yo kumubeshya. Gusa uko byamera kose nta gisobanuro na kimwe umugabo yabona ngo avuge impamvu yakubise umugore we.
Muhoza yarebye Rwema aramubaza ati ese niba utangirira impuhwe ntabwo wazigirira umwana ntwite? Arangije yikora ku nda ati aya ni amaraso yawe. Rwema yagize intimba asaba imbabazi akoresha umutima umenetse, ariko umugore we yanga kumva ahubwo aramubaza ati ni ukubera iki? Muhoza yigize inyoni nyinshi gusa yabikoraga ashinyiriza. Yabwiye Rwema ko ari kumva adashaka kuba iruhande rwe, ko ari kumutinya cyane, ko yamuteye ubwoba amujomba icumu ry'amagambo agira ati sinari nzi ko umugabo wanjye yagerageza kunyica. Muhoza yateye intambwe agiye kwinjira mu nzu, Rwema arongera aritambika. Muhoza amureba mu maso amutunguza ikibazo agira ati nta nubwo ushaka ko ninjira mu nzu yawe? Rwema yamanjiriwe ari kwibaza niba ari kumwe na Muhoza koko cyangwa se bamuhinduye. Rwema yatanze inzira nuko Muhoza arinjira. Rwema yarebye indabo yari yafashe azijugunya hasi n'umujinya mwinshi, amara umwanya ashaka icyo gukora yakibuze. Nawe abona guhindukira yinjira mu nzu asanga Muhoza yicaye aho muri salo atuje afite agahinda kenshi. Rwema nawe yaricaye aramwitegereza ati ese wowe uri umwere? Muhoza ati niyo naba ntari umwere nta burenganzira ufite bwo gushaka kunyica. Rwema yarenze umujinya we amwibutsa ko yamusabye imbabazi, ko kandi nawe yakozwe ku mutima n'ibyo bikorwa byiwe ati ese hari ikindi gihe nigeze mbikora? Muhoza azunguza umutwe. Rwema ati mbabarira sinzongera. Amwibutsa ko amukunda, arongera asubira ku kibazo cyiwe abaza ati ese wowe uri umwere? Wowe nta kosa ugira? Muhoza yaramurebye ati mbwira icyo nakoze. Rwema yibutse inama tuyizeriye yamugiriye, nuko areba umugore we mu maso aramubwira ati niba hari ikintu uri kumpisha ndagusabye mbwira. Yabikoze ashaka gusuzuma umugore we niba afite agatima ko kumubwiza ukuri. Rwema yamurebye indoro yo kumwinginga ngo atagambanira icyizere amufitiye, ariko Muhoza yahagaze mu mafuti arakana aramubwira ati sinzi ibyo uri kuvuga gusa nta kintu mfite naguhisha. Rwema yaramwitegereje abura icyo arenzaho, ubundi arahaguruka agana mu cyumba. Muhoza asigara yibaza ibyo ari byo. Iminsi yari ibaye 3 Rwema agera mu kazi akabura yaje. Mitima yamureberaga mu birahuri akabura icyo yakora kugira ngo atabane inshuti yiwe. Mitima yazanye impapuro zishyira imbere ye, amwitegereje neza abona afite ibikomere ku ntoki ziwe. Rwema yari mu bitekerezo kure cyane, ntiyari yitaye ku buribwe afite. Mitima yagerageje kumukoraho asa nk'uri kumukangura amubaza icyo yabaye. Rwema yarebye ku ntoki arangije aramureba mu maso ati muvandimwe ntuzigere ukunda. Mitima yibutse ukuntu urugo rwa Rwema ari rwo rwamubereraga icyitegererezo, akumva ko yakerewe gushaka umugore. Yaciye bugufi arongera aramubaza ati wabaye iki? Rwema yari afite ikiniga cyinshi mu ijwi ryiwe ati byose byarangiye. Mitima n'urujijo rwinshi ati ni ibiki? Rwema yegereje impapuro asinya atabanje no gusoma, arangije azihereza Mitima amusaba ko yasohoka. Nubwo yari ashaka kuba wenyine, Mitima yamubereye ibamba amubwira ko ataraza kumusiga wenyine atamubwiye ikibazo afite. Rwema wari ushaka kuba wenyine yasanze n'ayandi mahitamo afite usibye kugerageza umutima we akaganirira inshuti yiwe. Rwema yari ari gutitira intoki, umubiri wose uri guhondobera. Mitima atangira kugira ubwoba yibaza ikintu kibi Rwema yari yakoze. Rwema ati Muhoza arashaka ko dutandukana. Mitima yaguye mu kantu, yanga kwemera no kwizera ibyo ari kumva. Yari azi ko inkuru ya Rwema na Muhoza ukuntu babanye imyaka myinshi bategereje umwana, ingano y'urukundo rwinshi bakundanaga, ibyo byose ntibyari gutuma yakira ibyo Rwema yari yamubwiye. Yamukozeho nk'useka aramubwira ati uri kurota? Rwema ati ndakomeje. Mitima byaramurenze abaza impamvu. Rwema yaramurebye ati bajya bavuga ko umuntu ari mugari. Yuzuye agahinda arakomeza ati ndi kwibaza niba byose biri guterwa n'indi umugore wanjye atwite nkashoberwa. Yarebye impeta yari yambaye ku kaboko kiwe azunguza umutwe yivugisha ati nari nzi ko umwana ari umugisha none dore atubereye umuvumo. Mitima amubuza kuvuga n'aba bana bari mu nda y'umugore we ati sigaho. Rwema ati none nkora iki? Mitima ati ganira n'umugore wawe cyangwa se wamagaze inshuti n'umuryango babafasha. Iyo yari inama Mitima yamubwiye. Mbere y'uko bajya gukemura ibibazo byabo mu nkiko bagombaga kubisangiza abandi bantu. Amwibutsa ko umutwe umwe utigira inama ahubwo wifasha gusara.
Rwema yarimo yibuka intangiriro y'urukundo rwe n'umugore we, uburyo ki yamubayeho imiryango yabo itabishaka, ukuntu bamutesheje umutwe bamubwira ko yashatse umugore w'ingumba. Bamusabye kumusiga inshuro magana ariko urukundo rwaramuganjije agumana nawe. Ubwo umutima ukamuganiriza ukamubwira uti none dore ibyo akwituye. Rwema yongeye kureba ibikomere biri ku ntoki ze, nukabwira Mitima ko ibyo bikomere byazanwe no kunanira kwakira kumva ko umugore we ari kumusaba gatanya, ngo aho kugira umujinya wutura umugore we yawutuye inkuta z'inzu kugeza akomeretse. Mitima yari ameze nk'umuntu uri kumva inkuru zo kuri wa munsi w'imperuka. Giramata yari amaze iminsi 2 ageze kwa Tuyizere, yari inshuti yiwe cyane. Tuyizere yavuye guherekeza Muhoza afite umunezero uhebuje. Giramata akimubona yaratunguwe, amubajije biri kumushimisha abarateruye ati ibisekuru biri mu ruhande rwanjye. Giramata ntiyasobanukiwe kugeza ubwo Tuyizere yamubwiye ko anejejwe no kubona Muhoza ashaka gutandukana na Rwema. Giramata yaramurebye ati yewe ndabona nawe wasaze. Giramata yamwibukije ko inshingano zabo nk'abavuzi ko bagomba kwita ku barwayi babo. Tuyizere aramubaza ati ikosa nakoze ni irihe? Amubwira ko atari we wasabye Muhoza kwaka umugabo we gatanya, ko ari amahitamo ye yakoze. Giramata yaciye bugufi areba ukuntu Tuyizere anezerewe, amusaba gufasha Muhoza akareka gusenya urugo rwe, kuko nk'umuvuzi yari afite icyo yakora akamugira inama nziza. Tuyizere aramwenyura ati ni gute namusaba kuguma ahantu atishimiye? Tuyizere ati kubaho utishimye byongera uburwayi bwo mu mutwe. Giramata yamwibukije ko Muhoza atwite, ko atari cyo gihe cyiza cyo kuba yatandukana n'umugabo, ariko Tuyizere amubwira ko wasanga ariyo mahirwe nawe akabona urukundo. Ntiyongeye kwita ku magambo ya Giramata, ahubwo yafashe telefone yiwe ahamagara. Rwema yamuhamagaye inshuro ya mbere ntiyayifata, arongera ubwa kabiri nabwo bibuka, maze arivugisha ati humura ndaje nguhoze. Giramata yaramurebye biramurenga, azunguza umutwe ati urusi urukundo ahubwo wahanzweho. Tuyizere yamwibukije igihe yigeze gukunda umuhungu ubwo bari bakiri ku ntebe y'ishuri, kurya no kuryama bikanga, amasomo akamunanira kugeza abaye uwa nyuma. Byari bigiye kumuviramo gusibira. Amahirwe yagize nuko uwo muhungu yari ikirara, agakora amakosa yo gukubita umwarimu ubundi bakamwirukana. Giramata yarisetse arangije ati nari nkiri umwana. Tuyizere ati ntabwo urukundo rugendera ku myaka, ruzira igihe rushatse kandi hari igihe uba ntacyo ufite cyo kubikoraho. Giramata yarumiwe, yabonye ko urukundo rutangiye kurenga Tuyizere, ariko telefone ya Tuyizere yararize, arebye abona ahamagaye na Rwema. Yasabye Giramata gutuza no guceceka kugira ngo atamusakuriza. Tuyizere yitabye atuje, abaza Rwema impamvu yamuhamagaye ntayifate. Rwema yamubwiye ko hari imirimo yari arimo. Tuyizere ati ko numva utameze neza. Rwema yashatse kumwima amakuru, amubaza impamvu ki imuteye kumuhamagara. Tuyizere ati nari nshaka kumenya uko merewe. Rwema amusaba ko yaba amuretse bakaza kuvugana ku mugoroba, kuko ngo yari afite akazi kenshi. Tuyizere yarabyemeye, nuko amusezeraho amwifuriza umunsi mwiza. Yakuye telefone ku gutwi areba Giramata, amubwira no kwishima ati Rwema ndamukunda, ngiye kugerageza wenda nawe yankunda. Giramata aramubaza ati ese Muhoza namenya ko ari wowe mutwaye umugabo bizagenda gute? Tuyizere yirinze gutekereza kuri icyo kibazo, aramujijisha atangira kumubwira bimwe mu bibazo abarwayi be bafite kugira ngo abe yamufasha kubibonera igisubizo. Muhoza yari wenyine mu muhanda abaza imirasire igisobanuro cy'ubuzima yari arimo kunyuramo. Yategereje ko imirasire yamusubiza araheba, arangije yikora ku nda abaza impanga ze niba zifite ibisubizo, niba amahitamo yo gutandukana na Rwema ariyo gusa kubw'ibyago bye, ntabwo yari teta ngo nawe akoresha ubufindo bw'urukundo abashe kuvugana n'impanga ze. Yakomeje gutera intambwe, yumva impanga ze ziteye imigeri mu nda. Yari amaze kubamenyera, yatangiye gukebaguza, abona Sano ari kuza amusatira. Yari arimo yirukanka, bombi bongeye kwimurwa muri iyi si, nuko bajya mu isi ya Teta na Shema. Nta kintu na kimwe muri iyi si cyari kubuza Teta na Shema kuganira. Ntabwo bitaga ku ntera ziri hagati y'ababyeyi babo cyangwa se ahantu bari, bayoborwaga n'urukundo rwabo bakagiye rubaganisha.
Teta yarahamagaye ati Shema uri kunyumva? Shema arikiriza ati ndi hano gusa ndababaye. Teta ati ubabajwe n'iki? Shema atarasubiza Teta yahise amubaza ati ese impanga yawe yongeye kukwiyenzaho? Shema arahakana, amatsiko ya Teta ariyongera. Shema akomeza amubwira ibyamushenguye umutima. Teta yateze amatwi uwo mukunzi atungurwa no kumva ababyeyi ba Shema bashaka gutandukana. Teta yagize agahinda maze amubaza niba hari icyo yamufasha kugira ngo ntibibe. Shema yamuhakaniye amubwira ko bigoye kuko batavuga ngo ababyeyi babo babyumve. Ubwo Shema yarimo avuga, Teta yamubajije impamvu ababyeyi be bagiye gutandukana. Bombi basangiraga amabanga kuri buri kintu cyose. Shema yamubwiye ko byose biri guterwa na se. Teta arabihakana amubwira ko ababyeyi be ari abantu beza ku buryo batakora ikosa ryo gutandukanya abantu bakundana. Muhoza na Sano bakomeje kugenda bafatanye mu biganza. Ntibari bazi ibiri kujya hagati y'abo bana bari mu nda. Teta yavuganaga agahinda abwira Shema ko ababyeyi be bakundana cyane ku buryo batatandukana. Shema na Teta bari mu rungabangabo. Shema atangira kwicuza kubaho kwe agira ati iyo tutabaho ababyeyi bacu baba bagikundana. Teta yanze kunga murye aramubwira ati ese iyo utabaho njye nari gukundana nande? Sano yazamuye amaboko atangira guhanagura amarira yari ari gushoka ku matama ya Muhoza. Ubwo barimo bahanagurana amarira, impinja zongeye gutera imigeri nuko bombi bisanga mu muhanda rwagati bafatanye ku matama ari nako bari kurira. Sano ati ibi ni ibiki? Muhoza nawe ati ibi ni ibiki? Nta n'umwe yari ufite igisubizo hagati yabo, gusa bombi ntibari bafite ibisubizo. Gusa Sano yaramubwiye ati impanga zawe zifite agahinda. Muhoza yanga kubyemera amubwira ko wasanga ari Teta ufite agahinda. Sano yagerageje gutekereza icyatera uruhinja kubabara kugeza ubwo amarira ashoka ku matama ye ntakibone. Arangije aramubwira ati njye nta kibazo mfite habe na gatoya. Muhoza aramureba, agiye kuvuga abona Mukecuru na Mugisha baje babasanganira. Mukecuru yari yaje kuba umuhamya w'urwo rukundo n'izo mpinja. Muhoza yabuze uko yifata kuko hari haciyemo iminsi batabonana. Yongeye gushyuha ku ibiganza bya Mugisha nubwo yari ashaka ko amuhobera ariko byari bigoye cyane mu maso ya Sano. Mukecuru yari yumuwe ari kureba ku nda z'abo bana. Arangije arababwira ati namwe mugomba kuba inshuti nk'uko abana banyu n'abari inshuti. Inkuru y'izo mpinja zari zikiri mu nda yatangazaga buri muntu wese wayumvaga. Muhoza na Mugisha barijijishaga bakarebana gusa bakiyumanganya. Mukecuru yafashe akaboko ka Sano aramutwara. Mugisha yasezeye kuri Muhoza ashaka kumusezeraho. Muhoza arangije aramubaza amubwira ko amukeneye umwanya mutoya. Mugisha yari ahagaze, Sano na Mukecuru babyima amatwi bakomeza bagana imbere. Nuko Muhoza atera intambwe asatira Mugisha. Mugisha yamurebanaga amatsiko yibaza icyo Muhoza amushakira.